oya buriya wabona n'umuntu banza wumva ariko oya ni mu Rwanda kibanza wumva oya narambwiye ko wari wagiye mu kazi ukiri ibintu byita kubishyira mu itangazamakuru man oya aviga kubeka amano ujye wihanga oya narambwiye ko wari wagiye mu kazi ukiri ibintu byita kubishyira mu simukorana none se kucyuzanye girlfriend wanjye ngo bari kumuca inyuma none se kuki kone ibintu tubayeho Viva no neza abantu mari bro oya yari yavuze ko waba uri mu kazi Viva izina ryema Viva kuba dukorana mu kazi bivuze ko neza abantu mari ariko rero so wakihanganye oya nuko bose mwakundanaga koko twakundanaga ibintu bunkoze nagaruka uko kwinjira kuri kamera byanyu mari mugene mwamwinjira abantu mari dore ngiyi niyo wanzanye uyu niyo ntabwo bindese oya njyewe no muntu muvuyeho ibinge jyaye n'imbesi ikindi giki nose muri aba biro kuro kamera zanyu mugene mari uyu niyo wanzanye rwose kuki ibintu byose ubijyana mu itangazamakuru yarambwira ngo ari kwa mama kandi igihe twavuganye mu kanya akambwira ati agiye ndabiziga bayajyanye ni oya humura kari humura igihe twavuganye ambwira yuko agiye mu kazi oya ntabwo wabinkora ejo twaravuganye arambwira ngo ari kwa mama kandi igihe twavuganye mu kanya akambwira ati agiye ndabiziga bayajyanye n'izindi corekezo afite ku ruhande oya ntabwo yaguca inyuma mana ndamagaye mama ye nimugara ambwira ngo umuhungu we ntabwo yaraye humura nukuri humura nose nimba utari kubyemera urumva ari hehe koko erega ndamukunda nese ubu ngubu yagiye oya yagiye mu kazi kandi igihe mu kanya twavuganye akambwira ko yagiye mu kazi ariko uretse ndajya kumureba wambabariye nawe niki cyemeza ko aguca inyuma urabizi neza ko ubu ngubu yaba ari kuguca inyuma koko ejo twavuganye akambwira ngo ari kwa mama we nkagiye nkamuha oya ntabwo yaguca inyuma ni ukuri baba baragukunda kari baba baragukunda kandi n'ejo bundi yanyeretse gift ntabwo ari ikanzu yakuguriye ubushize aragukunda ni ukuri humura kari humura nose urumva ubu twamukurahe nimba utizeye ko yagiye mu kazi niyo utekereza yaba ari dukunda gusohokera wasanga ari gohe karibu ahantu dukunda gusohokera ariko wasanga urabizi neza ko ariho yaba ari se tugende nyine ndebe nimba atari umugabo wanjye oya ariko mbere yuko tugenda abantu usezeranya akantu kamwe ikintu cyemeza yuko atagukunda n'ejo bundi yarakuguriye agakanzu keza nose ubushize nimwajyanye wanyu akajya kwerekana mama yambeshye ngo ari kwa mama we tuvuganye yanga mama arambwira ati ngo amaze igihe atanamubona oya for sure kandi erega ari hariya dukunda gusohoka ubuse ntabwo ari kubona urabizi neza ko ahari ako se wamba baba ndamwizeye ntabwo yaguca inyuma oya ni ukuri bana ndabizi rega ari hariya none ubu ngubu yaba ari oya ntabwo ari hori kandi njye mbizi neza ko yagiye mu kazi ariko ubundi wari kubwira iki nawe mbabarire ubu nabikuyumvisha gute ndabizi ntihari kuko yarambeshye oya ntabwo baba yakubeshya nuko yaragukunda humura ni ukuri ariko ujye ugira umutima wihangana kari ahantu twavuye munsi si heza ni heza cyane narabitekereje ndabaga tuzasohokera ahantu ahangaha tuganire tunavangaza abantu turimo turavanga ariko nyine ukunda kumbeshya cyane kubeshya gute sinose shusi naguhaye amafaranga ngo ugende ugura imyenda n'ibindi bintu ukeneye ibyo ntabwo bihagije narabikoze ariko ugomba kunjyana iwanyu ukanerekana iyo tuzahora muri ibi iriya gahunda yo mu rugo ni nabipanze ndavuga ngo reka manze ubahe amafaranga ubanze ukemure biriya bibazo nimara kubikemura tubone kuzageza umuntu yarabikemura sinibaza impamvu ibintu byo mu rugo ukomeza ubitekerezaho kandi ubizi neza ko ari nawe nyine tuzaguma muri ibi ngibi kuko ntekereza n'ibyo ariko ntabwo ibyo bihagije tuzaguma muri ibi umuntu nkunda wasanga nahari kwipima niwe muntu nkunda urabizi ntabwo byajya naguhamagara no kukimwohereza amafaranga se ukemura ibibazo byose ubwo ntabwo undi muntu ibyo ngibyo ni nabyiza
ariko rero nawe bigomba kubikora ukanjyana iwanyu bakamenya cyumva ndimo mbitegura ariko nabanga tubanze dukemura ibibazo kuba bamwe gukenera ibibazo by'amafaranga batereka tubanze tubikora kandi nawe bizi neza ko umunsi ku munsi ndaguhamagara ndakwandikira sibyo gushimira ko wankunda ariko yindi ntabwo bihagije ntabwo umunsi uzanana iwanyu ariko iyo gahunda nakubwiye kwihari none se ntabwo wowe mbwira ngo irahari idakorwa se ibyo ngibyo urumva ushobora guca inyuma se abanyimana ushobora no kubirota urabizi ko ngukunda 100% byuzuye kugira ngo tugere ejo nakuba nubwo mbo kwanza ukanjyana iwanyu nose sinaguhaye brother ngo na sister muvugane muranaziranye nshaka kumenya n'ababyeyi bawe iyo nayo niyo gahunda nakubwiye tugiye kuza tudukurikiza ariko njyewe umeze nk'umuntu utagira amakenga aho ntabwo ari ibyo ariko nyine bipanze ujyambwira icyo ushaka inkoko ifi wiganda bibiki shoya mbwira shona bisiko ngukunda ndabyumvira wowe icyo burya n'icyo mbibiri hala umbasi wadishyireho inkoko ebyiri n'ifiriti ugashyiraho n'agasalade gakeya sibyo shyiraho n'akamayonezi kiyuke shire wanjye aragakunda rwose sawa ariko sinzi impamvu umeze nk'umuntu utanyizera kandi ugiye ko ndashobora kugucira ndakwizera cyane ndetse tubona ko natakwizera kavuye kavuye ndi buteze ariko ndabizi neza ari hariya muri ntago yaguca inyuma baba baragukunda ejo bundi yakuguraga akanzu k'umutuku ariko oya ni ukuri baba baragukunda ngaho tugende reka tugende yema nkureba nkabona utanyizera ugasa nkaho ushidikanya ko hari nkora ikintu cyose bigaragara ko ngukunda ariko ntago ubyizera yema nkureba mu maso ntago ari ibyo ndabyizera nibyo tuganira nkabona usa nkaho uri kunyeka ejo urampamagaye ngo nakubuze ngo wari uri mu bandi iki n'ibiki ese mudagambaga inshuro zirenga 5 nyine ku kibuga gutanyitaje ni ukuri aba ari gahunda z'akazi usikore umuntu wenyine w'umukobwa ngira tuvugana aho dukundana buryo mu kazi tutanyitaba ntabwo wambwira se ndigize ndaguhamagara mu kanya bikarangirira nyine abantu dukorana twese baduhurisha ku murongo umwe nawe turimo tuvugana kandi urabizi ko ntabwo utsinda sibyo hano hantu nizere ko wabonye neza byari byiza nta kibazo twe nakunda ntabwo reka abaturage bagiye ngenda mbizi ko bari kuca inyuma nk'udodo nanda mba mbizi reka urabibwira ikiriyaho kiri nibyo nakubwira uzi ko no mu buriri atakifata neza wowe reka tugende turebe oya ntabwo mbishaka oya buriya wabona n'umuntu banza wumve ko oya narambwiye ko wari wagiye mu kazi ushyira ibintu kubishyira mu itangazamakuru man oya kuba kamana ujye wihanga wowe rero umuntu bakorera bari bazanye mu kuki mwe mwamwasaze man oya wowe rero umuntu bakorera abantu muhumure ubu muntu utari ku aseviva gute sinakubwiye ko ari umuntu bakorana bari bari kumwe ntabwo yaguca inyuma wowe ni cyumure man simukorana none se kuki uzanye girlfriend baje mu bari kumuca inyuma nibyo none se kuki ko ni ibintu tubayeho viva no neza abantu mari bro oya yari yavuze ko waba uri mu kazi viva wagira kamari neza none se murakundana oya mutubwize ukuri murakundana viva izina ry'Imana viva kuba dukorana mu kazi bivuze ko neza abantu mari ariko rero so wakihanganye oya ni ukuri bose mwakundanaga koko twakundanaga ibintu bunkoze Karina wamubeshaga ko ushaka kuniranye n'abantu Karina wamubeshaga ushaka kuniranye n'abantu mari
yarambwiye kutushakuna n'abantu urakunda agiye no kumwereka iwanyu no so ari kumuca inyuma amazi ubyumva barira mani ibi birambabaje gutese ese seri murakundana twakundanaga ariko ntabwo narimbi ufite ibintu dukora mu kazi mani unabitandukanye n'ubundi buzima tubamo uretse ko ushaka kuneza abantu mani uriya mugore ntabwo nafite gahunda yo kumuzana none se ninde wabikubwiye ngo umuzane mani bro yanesheje umutwe yansanze mu kazi arambwira ati ngo baba ngo gutenda gutya asenye ntabwo ujye nkunzana nawe ariko arasanye rega bari kumbeshyira rega mugisha ukuri n'uyu ntawe uhari none se jye uriya ntabwo muzi uriya soje yari inkuberi ndiwe n'iki se Viva ni gute mani nk'umuhorere yaje kunesha umutwe yambwiye ati tuze oya mani Viva ntabwo Viva nawe se kari umva vayo hano ubu koko ntabwo dukundana wirirwa wigira ibintu byaganje ariko ubundi uratekereza cyangwa se ko ndi mubi ku buryo nabura abandi bagabo yari njyewe ntabwo mbizi nanyise nirirwa mbese ngo uri kwa mama navugisha mama kandi ugatumaza iminsi nisigize uburyo ibintu uretse n'icyumweru utahagera genza uburyo mwapanze ibi bintu baba yarambwiye ko yaje kureba umuntu waje wirirwa uri kumwe n'isi habara mama muri mu mana bari wirirwa ese umugore wawe oya mani oya mbabarira rwose je paniki nawe cyungore imbere y'abantu paniki nawe mbere y'icyo cyose oya mbabarira atasi oya please mbabarira utakimumena utamumena iyo kofi aho karere ujye wihangana cyungore mani imbere y'abantu ntabwo nari ko mwana atandukanye kera nuko yambwira ngo aragushaka ari kunesha umutwe urabona ibi atari ibintu abantu baba bakoze byo badutera ihangane ni ukuri ihangane nimba wenda abantu kwe rusura ntabwo mwashakanye ntabwo mwagiye mu murenge ngo musezerane ko Viva ko dukorana ibi ko dukorana mu kazi ntabwo yamufitanye umwana oya Viva njye ntabwo nshaka kumva impamvu ivyo ni ibintu njye ngomba kujyamo gutunyinjira mani gutunyinjirira ukanungura ukansanga ahantu nka bro wa mugore wawe wakereresheje umutwe ntabwo nari nzwe mu gikundana shumana aba bantu ntabwo twabizira no tugiye gushumbize mbabarira shumbabarira shumbabarira ntanga umugore wawe shukana uzi ntabwo uzi plan dufite shumbabarira haguruka please shumbabarira ndakwinginze no ndakwinginze no nsanga umugore wawe please mbabarira shumbabarira ndakwinginze shumbabarira oya baba ntabwo shumbabarira no Nose nge mbwiye n'iki ibintu abantu bakoze shumbabarira ndakwinginze ko nsanga abagore bawe Musimani uko ni ibyo kunkorera barako mwihangane please ndakwinginze mbabarira ntabwo nari ko n'imbwa yasigaye inshoreke ntabwo nzi ibintu mana aba bantu bakoze nsanga abagore bawe shumbabarira ndakwinginze please nsanga abagore bawe nagaruka kwinjira abantu kuri kamera byanyu mani mugene mwamwinjira abantu mani dore ngiyi niwe wanzanye uyu niwe ntabwo bindese murakorana cyane oya njyewe no muntu muvuyeho ibinge jya n'imbesi ikindi gihe nose muri aba biro kuro kamera zanyu mugene mani uyu niwe wanzanye rwose kuki ibintu byose ubijyana mu itangazamakuru kwera ubagiye kumuhamagara iyo bigende bite kwera wamuhamagaye ngo bigende bite Viva mukuru kamera mani ntabwo wamusanze wakigendeye wikuta ibintu byose bijyana mu itangazamakuru kwera mani mukuru kamera zanyu ntabwo zishaka wakigendeye ibintu kuki wajya umbabarira urahita muri cyangwa urajyana n'uyu wambabariye ntabyo guhitamo kuko nta kintu ugomba guhitamo ibi bintu kwera shumbabarira rwose ibi bintu nari meze na mbere yuko mugira Viva mukuru kamera zanyu ntabwo twe tugambiriye kubatandukanya ariko byibuze oya rwose oya twigendere uzabona n'undi ugukunda mana yakumara ariko buretse ninjye nawe hasigaye yifata aca inyuma ajye kuri sindi mubi ku buryo ntabwo byashoboka